sinemera abantu basuzugura abandi kubera ko Imana yabagiriye neza. Donc ari umuntu igihe cye ki Imana ikizana hafi yagishyikira akakwereka ko wowe imisengere yawe ari ntayo. Bari abantu ndabagaya cyane ntabwo bazi ibyanditswe. Ibyo bintu usenga, ibyo bintu wizera nibyo, ahubwo birimo birarwana n'igihe cy'Imana wowe ubirwanisha isaha n'imyaka umaze n'ubushomeri ufite n'igihe bumaze n'igihe warangirije amashuri n'igihe wabikiye diplome. Ibyo bintu urimo urarwanisha igihe Imana ifite igihe cyayo. Haleluya. Nabikurikiranye ndabikontrola nsanga nababura. Uriya uzi ko Aburahamu ajya gukora ikosa ryo kuryamana n'umukozi wo mu rugo abigiriyemo inama n'umugore ari ukubera igihe yabaze. Aganira na Sara aramubwira ati ngize 90 ugize 100 sinkijya no mu muhango w'abakobwa muri kondisiyo yo kubyara niko bigenda. Ese muze ko wavuganye n'Imana urumva ibyo bintu udasa nk'umuntu nawe urawikabye. Ega Imana irakora ariko ikorana naho iyo yari ikiri mu gihe cyane nta kizanyiranira. Nabwiye abantu umuntu uzakubeshya ngo wenda utuye igikondo akubwira ngo ikikondo mu bibanza byarahashize, Imana izakereye uburyo niba uhakunda igutuza igikondo. Wo kugera ku uyu munsi wa kane waraturinze guhera ku wa mbere, ku wa kabiri waturinda, ejo ubana natwe, uyu munsi nanone ubanye natwe. Tugize umugisha wo kwakira umukozi wawe yasanzwe atugaburira. Turumva twifuza ko yongera kutugaburirwa akorera muri mu buryo budasanzwe kuva atangiye kugera soje. Turumva dukeneye kukumva mu mbaraga z'ijambo ryawe, kandi buri wese waje ahangaha afite ikibazo icyo ari cyo cyose ashaka igisubizo cyacyo ahure n'igisubizo mu ijambo ryawe. Ngaho bana natwe muri byose mu izina rya Yesu, amen. Yesu ashimwe. Dusome ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana. Turasoma igice cya gatatu Yohana ubutumwa bwiza ibice bitatu umurongo wa mbere. Yohana gatatu rimwe. Hariho umuntu wo mu bafarisayo witwaga Nikodemo, umutware wo mu Bayuda. Uwo yasanze Yesu nijoro aramubwira ati, mwigisha, tuzi yuko uri umwigisha wavuye ku Mana, kuko ari nta ubasha gukora ibimenyetso ujya ukora keretse Imana iri kumwe nawe. Yesu aramusubiza ati, nukuri nukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana. Amen. Gice cya karindwi cyo muri rwandiko cyangwa se muri ubutumwa bwiza mwigira imbere mu gice cya karindwi. Umurongo wa 45. Nuko ba basirikare basubira ku batambyi bakuru n'abafarisayo, nabo barababaza bati, mubujijwe n'iki kumuzana? Abasirikare barabasubiza bati, yemwe, ntabwo higeze kuba umuntu uvuga nkawe. Abafarisayo barabasubiza bati, mbese namwe mwayobejwe? Hari umuntu n'umwe mu makuru cyangwa mu bafarisayo wamwizeye? Ariko abo bantu bataza amategeko baravuma. Nikodemu wa wundi wigeze gusanga Yesu kera kandi wari umwe wo muri bo arababaza ati, mbese amategeko yacu acira umuntu rubanza batabanje kumva no kumenya ibyo yakoze? Dukomeze igice cya 19 cyo muri icyo gitabo nyine. Mu bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana igice cya 19. Umurongo wa 38. Hanyuma y'ibyo haza Yosefu
w'Umwarimataya nawe yari umwigishwa wa Yesu ariko rwihishwa kuko yatinyaga Abayuda. Uwo ajya kwa Pilato amwaka intumbi ya Yesu ngo ayikureho. Pilato aramwemerera aza kuraho intumbi ya Yesu. Na Nikodemu wa wundi wigeze kumusanga nijoro cya gihe araza azanye ishangi ivanze n'umusaga kuremera kwayo kwari nk'ibiro 50. Amen. Yesu ashimwe. Mugira igihe kihuta ariko nanone kiza mu kazi dukora mwese murabizi abakorera abandi mukora amasaha 8 narenga ariko isaha zo kujya ku meza nizo nkeya kuzo dukora. Iyi minota rero nta kitwaye tugiye ku meza tukagira icyo tuyibonamo cy'umwuka. Amen. Ikindi hari amakuru namenye nshaka kubabwira mbere yuko tuganirira ijambo. Intego y'iri jambo iravuga ngo umuntu wamenye Yesu wariwe cyangwa se kwaba mise. Ntago bigoye umuntu wamenye Imana kwaba mise. Ibyo birakunanira kubisobanurira umuntu nuva. Ariko hari amakuru namenye. Abantu benshi cyangwa twese dukunda gusaba Imana ibyo dukeneye. Ariko namenye muri iki gitondo ku Imana nta saha nk'iriya igira. Imana ntigira ibihe nka biriya turi habaye saa sita na 50 ntabyigira. Imana ni Uwiteka ubwayo ni igihe. Iryo jambo Uwiteka ni igihe. Ukunda gushura n'umuntu akavuga ati jyewe narayibwiye ngo uyu mwaka itabikoze yabimpemukiye. Hari abivumbura akavuga ngo bazagira gutya bazagira ariko akaba nuvuga ati nitanabikora uwo mwaka uri kubariramo Imana ntiwugira ni inyabihe. Ikorera mu gihe cyayo igira igihe kinyuranye n'iy'amasaha twambaye. Wiyereka imyaka umaze, wiyereka umubabare wagize, va muri ibyo. Iyi ndirimbo sanze baririmba yarigiye ku narivuze se irandirimbo kuyishurirwa ryanjye kunumvise ikozeho reka numve uko baririmba muri ya muririmba tuba twumva. Ariko mwavuze ngo humura ye urira birarangiye. Uzishize urira jambo ngo birarangiye. Uzi ubwiye umuntu uti rya dane ryawe rirarangiye. Uzi ko ashobora guhaguruka anakirukanka urusengero rwose namwe mukatubwira ngo birarangiye. Navuze ndese humura ye urira nawe urushye birarangiye. Byabimuse nacyuriwe mugeze hepfo muravuga ngo yizere deje umujyanye mu kandi kazi. Kwizera mwe murakoze ibintu mwamva nakazi gakomeye gakorwa n'umuntu ufite icyo nakita kashe muri we ya Yesu. Amen. Hari uvuga ngo nzamara icyumweru nza muri Rashawa nyibwire ndebe ko hari icyo yabikoraho. Biriya bintu urimo urayibwira wanabibwira uryiryamye mu rugo utarajya muri Rancawa ikabikora bijyanye n'igihe cyayo. Niyo mpamvu nari ngiye kuvuga nabi sindemera abantu basuzugura abandi kubera ko Imana yabagiriye neza. Hari umuntu igihe cye Imana ikizana hafi yagishyikira akakwereka ko wowe imisengere yawe ari ntayo. Bari abantu ndabagaya cyane ntabwo bazi ibyanditswe. Ibyo bintu usenga ibyo bintu wizera nibyo ahubwo birimo birarwana n'igihe cy'Imana wowe ubirwanisha isaha n'imyaka umaze n'ubushomeri ufite n'igihe bumaze n'igihe warangirije amashuri n'igihe wabikiye diplome. Ibyo bintu urimo urarwanisha igihe Imana ifite igihe cyayo. Haleluya. Nabikurikiranye ndabikontrola nsanga nababura uri tuzi ko abura hamajya gukora ikosa ryo kuryamana n'umukozi wo mu rugo abigiriyemo inama n'umugore ari ukubera igihe yabaze
aganira na Sara aramubwira ati ngize 90 ngize ugize 100 sinkijya no mu muhango w'abakobwa muri kondisiyo yo kubyara niko bigenda mese muze ko wavuganye n'Imana urumva ibyo bintu udasa nk'umuntu nawe urawe wikabye ega Imana irakora ariko ikorana naho iyo yari ikiri mu gihe cyane nta kizayinanira nabwiye abantu umuntu uzakubeshya ngo wenda utuye igikonda kubwira ngo ikikondo mu bibanza byarahashize Imana izakereye uburyo niba uhakunda igutuza igikondo atarakuvuga ngo ibibanza byarashije byaramaze byawe birahari kuko mu gihe cyayo ntabwo bavuga ngo ibintu ntabwo bavuga ngo Sara ntazabyara butisi twagiye reka mbabwize tuzajya mu ijuru buri muntu ku giti cye ibintu byitwa agakiza nongere mbibasubiriremo ntabwo ari ibintu by'amakoperative n'amashyirahamwe ni ibintu by'umuntu ku giti cye nakurikiranye Nikodemu sanga yitwaye neza nk'umuntu ku giti cye muri aba n'aba bavandimwe batajya bavuga ko Yesu ari umwami ntimubaze hashobora kuba hicometsemo abantu ubwo basenga Yesu ariko bakabikora nka Nikodemu kubera aho yashatse kubera haba kubera uko akora agakiza ni ikintu kidihisha Yesu yaravuze ngo nta wacana itabaza ngo atwikirize intonga mumaze iminsi mwiga ku mwuka wera mwumvise imbuto z'umwuka wera noneho reka tureke iby'umwuka wera tugaruke ku cyo bita fondasiyo y'umwuka wera ni agakiza umwuka wera buriya aba njyewe nawuzuye ntarabatizwa mu maso ni ukuvuga ko amazi ashobora kuza nk'ikimenyetso ariko umwuka wera ni iyindi kashe umuntu aba afite bibiliya yiwita ingwate ntabwo wabona kereda udafite ingwate ntabwo wabona umuntu ugutiza ikintu nta ngwate ufite umwuka wera ni ingwate yacu kuri twebwe nabonye kandi abantu intugu zabaye gutya kubera guhora bagira gutya intugu zigenderamo biriya nabyo ntacyo bivuze biriya byo kugira gutya umwuka wera ni kashe iba ndani ikorana n'umuntu uganira n'umuntu ukamubwira ukuntu Yesu ari umwami uri muri kurebana amarira agahitagwa noneho kubera ko biriya bintu bikomunikana nayo agahitagwa mugahita mwirebera hirya mukigendera ati wa muntu nawe arafitwe ukigendera kubera iki arimo ararira ntawe umurijije kuko umubwiye ibya Yesu agakiza nako ni ikintu umuntu abana ku giti bigira imyitwarire bigira imyitwarire uzi mwari bariya bagabo 12 bagiye gutata wigeze no kubatuganirizaho abari bafite umwuka imbere abari bafite ikintu imbere ni babiri kuko karebu bibiri iravuga ngo yari yaromotanye Yosuwa nawe ni wa wundi wavuze ngo geni inzu yanjye na warasa nk'uwari warasaze tuzakorera Uwiteka n'abo bantu babiri bari bafite imiti hari imyitwarire igaragaza ko hari ikintu ufite kandi ugomba guhera mu rugo iwawe aho ukorera wihita uzengereza uza kudutwarira intebe guma hariya mu kazi urwane n'abantu ni kuki ubishoboye ariko kwakira Yesu ni ukugira ikintu mu mutima ni imyitwarire nagiye guhugura umuntu mu rugo rwe umugabo yamundegeye ati aragenda akajya ku rusengero abana bakamubura agatinda korari iramutwara umwanya munini byashobeye dufashe pasiteri nari ntaraba pasiteri nari inshuti yabo gusa ndabona umudiyakoni ese madabiti ni wowe wapfiriye abantu cyangwa ni Yesu ati ni Yesu none se ko umugabo mujya gusezerana kwa pasiteri higeze hazamo korari ati ntayaje ase kunkunda umurimo w'Imana ati ngiye nkunda korari hanyuma ukunda korari kurenza suyu wagushatse mfitanye abana batanu kugeza ubwo abana bawe batabona umuntu ubaha uburere ngo uri muri repetition ngo uri muri contact ngo uri muri tirerere turaganira rwose kugira ngo numve aravuga ngo aho kugira ngo umve muri korari twatandukana iryo jambo naryumvise mu matwi yanjye abantu benshi nuko mumeze aho kugira ngo umusibe hano umuntu yakitura hasi arayabuze ibyo arya ariko ukaza uraza kugira ute wabanje ugakora nka Nikodemu ukamira Yesu mu ibanga
wabaye ukera imbuto ari ukorera nawe nahuri wabaye nka Nikodemo ari wabaye nka Nikodemo Imana yarantangaje mushumo bari abantu baje muri raporo bavuye gutata yaremeye habanza bari abazayifu bose iba ari ijambo bari abanyantege nk'abanyamufuti bariho ijambo uwambere aravuga ngo najyaga nkoresha inama nkavuga nti mwabadiyakoni turihuta icyo wumvise Jean Paul yakivuze ntugisubiremo ahubwo utanga ikintu abafite ijambo nkurikije uko Jean Paul yavuze nanjye kuri sinavuze ko bya Jean Paul nabyemeye shaka ikindi cyane ngiye kuzajya ndwanya ibyo bintu nsanga nzisanga tutumvikana nabo nkajya nemera ariko bariya bagabo wa mbere yaravuze ngo igihugu kireze kirimo imbuto n'ikimenyimenyi twazizanye ariko twabonye imaba naki bareba rero naba twabonaga tumeze nk'inzige n'iki uwa kabiri nk'uko mwene data yavuze twari nk'inzige uwa gatatu nk'uko mwene data yavuze ati hari icyo yibagiwe ati hari ibibabi by'imboga ntitwabizanyeho ariko nk'uko mwene data yavuze nk'uko baza kugwa ku bantu bafite dukeneye abantu bafite ikintu muri bo Mose ngo agezeho nawe ashaka kurira aravuga ati Imana yarandushye yarambeshye ariko agize umugisha karebo afata ijambo tumagiye mu banka ba karibu karebo afata ijambo aravuga ati abagabo nababonye ni banini atariko hari icyo nabonye aba batabonye ntabwo bafite ikibakingira haleluya sinzapfa nzarama niko zaburi ivuga abantu baravuga ngo uzapfuka buti sinzapfa nzarama kandi kwizera no guhatiriza narabibabwiye ni uguhatiriza bajya bavuga ngo ukavuga uti yego bati woye yego tuzabyara nzabyara tuzashaka nzashaka ugahatiriza ntimujye mubyeseya ngo murebe ko bikora kubera ko muva hano ibintu twaba bibyemo bigasa nk'ibibavuyemo mugasubira uko mwari mumeze ariko agakiza ni kashe ibiteye Nikodemo yaganiriye nawe umugoroba umwe gusa umugoroba umwe aramubwira ati ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka ko umuntu utabyaho ubwa kabiri yabona yazagera mu bwami bw'Imana ariko tumaze isuku ntuze cyane ubwo nzasubira mu nda ya mama n'ikiganiro mwese muzi abantu bizi igice acyo ibintu barabibigije atoye ati atereka umuyagura huha Yesu nawe yavugaga ibintu bizimije ati umuyagura huha ukumva guhuha kwawo ariko ntumenye yuke ati ni kuba byawe n'umwuka mera ariko utwo tuntu twose Nikodemo arimo aratumiza utuntu twose wavanye hano waratumiza byasaba kuba waramize ni uzamenya nyitwa harabura iminota icumi ngira ngo ariko ntacyo manishi amen Yosuwa bamuhaye akajambo nawe ngo avuge aravuga ngo niba Uwiteka twishimira azatujyana muri icyo gihugu ashyiraho akantu umunsi kavuga ngo muramenye gusa ntimugomere Uwiteka nicyo ngicyo ubuzwa reka kugomera Uwiteka ibindi byose birakora ntazakubeshya ibindi byose birakora kandi si ibyo kuri murya si iby'abanguka ngo utarare si ibyo mu bitare by'amashyiga si ibya hehe bikorana n'umutima w'umuntu wese wubaha Imana Yesu ashyiraho akanyuma aravuga ngo tuzabarya nk'ubugari n'isosi dukatagura ngo Imana mbere y'uko Mose agira icyo avuga ngo Imana iba ari ivuga ariko wagiye ugira ishyaka ku buryo Imana yavuga uzi ko naje kugenzura ingo zifite ibibazo mirongo ingahe ku ijana ni ba nyirazo bazizangiza uti se gute nta muntu ushaka guca bugufi ngo amere nka Nikodemo akorere mu ibanga ikita umuntu wese aravuga ndakwiyamye nigiye gukora nzajya mbyuka ngenda rero mbese abantu bose babaye gutya umugabo wahashye nawe arimo arabifata nkaho hari igikorwa yakoze gikomeye azi ko umugabo agomba gutungurwa ntabwo mukora ni ibintu byose birangizwa na ba nyirabyo kubera iki nta muntu ukorera mu ibanga nka Nikodemo ngo yicicikire Nikodemo yabwirijwe ubutumwa arafata arafata aramira ariko aravuga ati nta kuntu nzageza kumureba basanyica abafarisayo ariko Yesu ni umwami namubonye ngo baza gupanga rero kujya kumufata Yesu bohereza n'abasirikare bavuga ati arakabije kwigarurira abantu kohereza umutwe w'ingabo uzazindi zikomeye zimuzana
basanga arimo arigisha avuga iby'ubwami bw'Imana. Abasirikare nabo bitegera amatwi. Erega ahantu Yesu ari nabo wandi witwa umwanzi wawe burya uhinduye sisiteme yawe, inshuti yawe, kubera iki? Imico yawe yatuma akugirira icyizere akavuga ati wa muntu arakije. Uzi ko umuntu akugerageza uyu mwaka akakugerageza uta n'undi wa gatatu akajya avuga ngo ni umuntu w'Imana agahindura ibyo yavugaga. Basanga arimo arigisha noneho ariko bari abasirikare baragowe. Mujye mutekereza ko ari akantu biyumvira ubutumwa. Yesu arasoza asengera n'abantu baragenda, bagiye n'abasirikare nabo baragenda. Ubutumwa yavuze bwaruhuye imitima ya ku buryo nta wajya kumubwira ngo tega amaboko gute se, kandi bumvise ari Imana. Bakora akanama ati se kudusubiyeyo turavuga ngo iki? Ariko wowe bumvise ari umuntu uvuga nka we, niko turi buvuge. Ariko icyo si igisubizo waha shobuja yagutumye umufungu. Ariko Yesu nahabwa icyubahiro. Haleluya! Yaragaragiye baravuga ati ko mutamuzanye umukuru muri bo bari bajyanye kuva twaba bitumva umuntu uvuga nkawe. Nese kuvuga nawe none bahita bavuga ngo none se ngo harimo abantu batizeye se, ngo harimo abantu bamwizeye se batazi amategeko. Ariko abantu batazi amategeko baravumwe ngo hari abantu bamwizeye ati benshi. Noneho namwe mwamwizeye banga kwikiriza ariko bari bamwizeye. Noneho Nikodemo ahita afata ijambo. Yabaga mu byo bita senadre yabo y'Abayuda igizwe n'abantu 70 ni nka sena yu. Ahita afata ijambo aravuga ati kubona amategeko yacu muyasubiyemo neza yemera ko umuntu afatwa hatabanjeho akantu ko kwisobanura ngo twumve niba ibyo bintu yagifatirwa koko akagifungirwa. Ngo bahita bahagura ngo ubwo kandi nawe utangiye kuvuga se koko nawe se wamwizeye. Atuye nababazaga ariko ngo buri muntu agiwe umva uko bibiri umva ukuntu ubutumwa bwiza iyo ari buzima butatanye imigambi yose yishakura n'abandi bose bakurwanya. Biriya bintu ubona bikurwanya byinshi bifitemo uruhare. Yesu yatwise umunyu, umunyu murawuzi uyu nguyu bateka. Mwa badamu muri hano mufite ibikoni munatekera no hanze uzashyira umunyu wanyu hanze kereka niba wiba babajura. Ariko nta njangwe iryo munyu ntambwa nta shishize gutondagira nta kimonyo uko wawushyizaho ishashirimo umunyu uko wayisizaho mu gitondo uzayihasanga. Muzi impamvu Yesu yatanze urugero ko turi umunyu. Ntitugomba gutondagirwa n'utundi tuntu utwo ari two twose. Biriya bintu ubona bigutondagira ni wowe ubifitemo uruhare. Uri umunyu, genda uhinduka umunyu. Kandi umunyu ntukorera ubwinshi, iriya se dukorera aho wayihindura kiko kimwe bagishyira mu isafuriya y'ibiro 4 by'ibirayi agahita ashyiramo umudaho ngo yumve ko byakoze. Ninde uri hano ugura ibiro 50 by'umunyu? Ni ikiro urugo rwaba rukize kose ni ikiro ni bibiri. Kubera iki? Umunyu ni akaga, urakoza cyane. Nubu umunyu aho ukora uzakoza. Nubu umunyu mu by'ukora nari ya seta yawe uzahinduka umuntu muzima. Nitwarire y'abantu bizeye Imana n'ukoroha mworohe. Nitwarire y'abantu bizeye Yesu n'ukoroha. Ukwera imbuto zirimo koroha kwicisha bugufi. Kugira umujinya ukarinda urwara umutwe warakiriye Yesu. Waruzuye umwuka wera. Umuntu yanteye umujinya kugira ubwo imitsi iranda. Hindura sisiteme uzarinda usaza utumvise uburyohe bw'agakiza. Ibintu dusaba Imana ibitangira ubuntu. Narabibabwiye ubushize aya mazu ari hero ari ku murongo muri karitsiye Mateus ntabwo bayakuye hano mu rusengero. Nta bantu bakoresheje imbaraga baratekereza barayubaka. Nubwo ubona tuza twirukanka ngo twagiye gusaba ibi irabibahana badasenga. Ikintu batagira ni umutima ufite. Twebwe ubundi ikintu Imana dukeneyeho mu by'ukuri ni ukugira umutima urimo amahoro utaducira urubanza. Kandi ibyo niwe ugomba kubikereya nta wundi ntawe. Hari uwambwiye ejo bundi ngo bibiliya iravuga ngo umubane ngo nushaka ngo sisubiyambwiye ngo utabishaka ngo umwihorere sizantu baba basomye ngo ubane ngo nubishaka ngo bibiliya iravuga ngo hari ibyo uzi mwana n'ibyo ndarizi ibyo mu baheburayo hari irindi bivuga ngo ushaka ngo sindiwa ngo ubishaka ngo mubari we mubana sinzi ukuntu yambwiye ngo umuntu rero ngo yemeye ko tubana ngo turabana ngo iyo atabyemeye ngo nkamwihore
nubwo usanga bize kandi ubwaragira gutarya muri kora worohe nibwo umwuka wera azaba abasha kubaterura nimuremera umuzaguma kuremerera ku isi ariko iyo woroshye nibwo uzazamuka haleluya icyambere Nikodemu yakoze yihereranye na Yesu mujya mwihererana amasengesho yawe naya hano naya gurupena ariko ugira igihe cyo kwihererana na Yesu kuri umugabo ukagira umugore ugira igihe cyo kwihererana n'umugore kandi ko mwitwa abakristo mugasubira mu byanditswe niba mutanabizi cyane mukanasenga mu magambo make mukibuka iby'Imana yakoze hari igihe mpura n'ibibazo nanjye mpura n'ibibazo ejo natekereje ubwo natanze ubuhamya nagiye kugisha imodoka ku kinamba cyitwa Miriya kiri ku muhanda wa Sonatibe ujya Sonatibe uva Sonatibe ujya Santire nicaranye n'abantu babakwaferi bari kumbwira ukuntu ubuzima bukaze ukuntu batagenda ndababwira ubuse murabizi neza kwa kagahanda nagakoreyemo Nyonga igare Kicukiro Santire ari Senkane kuvariya urenze nka kiriya kizu kinini bita Silverback Mall warahagurukiraga kugira ngo urenze umuntu wari ahantu ugahagurukira guhagurukira murabizi nabumbye amatafari ya mama peti sinashyiramo ibyatsi ntabizi ko rukarakara buri gifatanwa no gushyiramo ibyatsi arashwanyuka yose arashe umuntu arambwiye ati wa mwana w'ibintu urimo nibi shyiramo ibyatsi amatafari akomeye nabishyiramo nabikandagira bikantobora mu birenge ibyo bintu murabizi mwambaye dusandare mufite imashini zigira gute mwakoze iki gituma mutangira kuburanya imana ko idashoboye ibyo ngibyo yambyibutse jyewe nibuka ko ntari kuba n'umugabo deshe n'undi muntu avaho akaba umugabo gute noneho bigatuma imana imbwira ati hahita nyibwira imana warakoze umuntu uva mu matafari ukarambageza umwana w'umukobwa akakwemera gute ni imana yakoze ibyo bintu iragenda iduhindura abagabo mbere yuko ubwira imana ko ntacyo mbere yuko uyibwira ngo yiguhe banza wibuke ibyo yaguhaye kuba yarakugize umugabo kuba yarakugize ukumeze kuba yarakugize mama runaka papa runaka icyo ni ikintu ubwabyo gikome nabyibutse ejo ndavugana nabaye umugabo nije kwasaba ibintu imana kumbe imana yangize umugabo burya naranyonze mba kubunyonze mba umugabo watunga urugo wakubakenza akabamo simana ntiyakoze uverifiye nawe ufite ibyo yakoze ariko twese duhora turi muri wamaye yarakoze aho komera nka Nikodemu mwihererane nibanga cyaka ikomeye Nikodemu yakoze ni ukuyivugira yaramuvugiye rwose muri iyi nama yaramuvugiye ubundi wowe ujya umuvugira si byo nanimo mukubwira ngo wamuvugira no kuri iriya seti ukoraho wamuvugira no muri kariya kazi ukora wamuvugira no mu rugo iwawe witonze wabona azamusijemo ukamubwira uti ariko Yesu ni umwami turi umwakiriye za koroho akakuvuma ndabizi ariko arakajyana ntabwo ijambo ry'imana rye rigwa hasi aragatwara akakagenda kamutesha umutwe ugomba kumuvugira mu ruhame rw'abantu iyo ni imyitwarire y'abantu bamenye imana akikiratse mu koroho murushye muruha umutima mureke amahane mureke umutima mubi mureke kuruhane hari abantu njya mbona mu itsorero ryacu sinshi urubanza mvuga urazajya mu ijuru gute nta kintu yemera kiba none aka kadekorasiyo kunarekeza ngo amubaze uti sirabona bimeze bisa n'ibiki utari kuriya muntu yambaye bisa n'ibiki yambaye nta kintu yemera amateraniro ayazama yavuma ibintu byose abizama bipinga avuga ko ari abantu ugomba kumenya ko na Yesu yakwemeye kandi waricyo akemera kukwakira nawe ukagira rero ukemera abandi kugira ngo nawe Imana izakwemere abantu babaho batajya bemera nta cyo umugore yamukorera ngo amubwire ngo merci merci abasuzuguye ntiyamubwira ngo watetse neza mubwire ngo watetse neza se yazanywe n'iki
kandi akajya kubibwira twatwana two muri Camilia mwakoze merci ariko umuntu wamubyariye abana babiri batatu bane ntashobora kumubwira merci hano yarangiza iby'izina byihorere ibyo bintu ubutumwa bwiza buhera aho umuntu ari aha ni kwa Nikodemu aho niho buhera niho agakiza gahera ibi bindi byose ubu ngubu maze iminsi nitegereza mfite imodoka irimo YouTube ushyiramo akazi indirimbo utaruzi iri bukurikire nateza amatwi ejo ubundi indirimbo y'umugabo witwa Lucky Dube ubwo mugiye kunseka nta muntu muri korali iyo ariyo yose hano mu Rwanda umurushijwe umurusha kuririmba ibyo bintu mwamurimo mudutera w'icyokere iby'amajwi n'ibindi mubihuriyeho n'abantu bose n'abadasenga bose igikenewe ni ukoroha mukera imbuto mugakora nka Nikodemu Dawidi yaroroshye mushumba Dawidi yaroroshye muri teoroji baratubwiye reka soze ngiye kugera ku kanyuma ejo nzagaruka baratubwiye biriya bintu ubona wumva ngo Sawuli yamuteye icumu atangiye kandi wumve ubugome bwa Sawuli iyo yafatwaga n'abadayimoni batumizaga Dawidi ngo amucurangire abadayimoni bamurekura amaze gukanura neza akegera urusika agatora icumu ubwo wa mwana aracyaririmba avuga ya ndirimbo mwaririmbye ni iyihe hari kivuga arako muririmbye mwenda gusoza kihutaga manurera uko Dawidi avuga ngo manurera gica nawe arimo arakurura icumu ariko kubera koroha kwe n'umutima wagakiza erega n'umuntu uzabe Imana iturinda kubera ko yatubonye tuba turi kumwe nayo n'uburi ntacyo yagutwara ntacyo bagutwara mwa muri kumwe ko binavuga ngo tunga ubugingo bwacu ubuhishanywe n'ubwa Kristo mu mana ngo yafataga icumu agatera yatera ngo Dawidi akarizibukire buriya mwe mugira ngo byabaye rimwe muri teoroji batubwiye ishusho eshatu ejo abadayimoni bamufata akongera akesitara ati reka nze njye ku murimo nongere mucurangire akaritera agataha hashira indi minsi akazagaruka umuntu agukorera akantu kamwe gusa banda bahagarikanye muri korali gutya ugahita wimuka ukajya muri kabiri kandi uririmba rimwe ubwo wakoroshye wageze umutima nk'umwe wari muri Kristo Yesu icyanyuma kura nuko byagezeje mu bice 19 noneho ashyiraho imbaraga zo gukora Yesu yari yapfuye noneho ari n'intumbi batakivugana ariko aragenda ajya kugura ibihumura neza ibiro 50 byo kujya gusiga umurambo wa Yesu avuga ati nahamvugiye ahandi twarihereranye ariko reka nshyireho n'imbaraga zanjye nshyireho na kasha tugira abantu rero bahora ba ukuboko kwabo yewe reka mbagire inama mujye murekura muri duke mufite muri byinshi mufite mujye mugira mutya umwanditsi yaravuze ngo ukuboko kwageze gutya iyo kugiye gusubirayo ngo kujyana ibindi naho kumeze gutya ntikunakira kuguma nyine guhini ariko yunyuza amavuga uti Imana yarakoze reka ngabure ururiya muntu Imana yarakoze reka nambi kuriya muntu Imana yarakoze reka ntange amatungo Imana yarakoze dusenge Imana mugende mwere imbuto mwihererane na Yesu mu ibanga mumuvugire mushyireho n'imbaraga zanyu mushyireho n'ubutunzi bwanyu nibwo bazamenya ko muri abigisha amen kandi uri abantu batuvuga tudahari hari abatuvuga nabi hari abadukwama hari abavuga ariko hari n'abandi biherera bakavanga ya niwe ni murakore ngo berabe ni mutabisi musigira n'akazi kandi kandi mwagera mu bantu benshi akakuvuga nabi kugira kubera iki aranga kuzamubwira Imana ntago wabashaka kuyumva ariko nimugende muberere imbuto Imana ibaho umugisha hamwe natwe amen muhaguruke dusenge kasabe mwarimu Jean Paul aze atu yobore atufashe gusenga
mwakoze nahesho reka dusenge hanyuma nabaranze kudusabira umugisha ariko tubwire Yesu ngo ndashaka kugira imyitwarire nkuko nakumenye amen ubwire Yesu ngo Yesu nyigisha kwitwara nkuko witwaraga nyigisha imico yawe kandi unyangisha ibyo wanga unkundisha ibyo ukunda hanyuma nabaze kudusabira umugisha mana yacu turagushimiye tugushimiye ijambo ryawe twumvise muri saa sita turi imbere yawe mwami nuhabwa icyubahiro turagushimiye ko ushaka yuko ari byo duhindura urashaka yuko ari byo duhindura kugira ngo tugende nkuko bagendaga urashaka ko tugira umutima wari muri Kristo Yesu mwami Imana turi imbere yawe urebe umugaragu wawe n'umuja wawe hari ibyo yumvise atakoze neza hari ubwo yumvise atigeze yoroha ngo yicishe bugufi hari ibyo atakoze neza hari ibyo atashize mu bikorwa nkuko yagombaga kubikora hari aho ateze imbuto yarakwiriye kuzera hari aho atavuze neza ntiyavuga nkuko ubishaka hari aho atakoze nkuko abana b'Imana bakora ariko turi imbere yawe ijambo ryawe rirakomeye ijambo ryawe riratsinda ijambo ryawe riraduhugura rikaduhanira gukiranuka kugira ngo duse n'abakumenye turi imbere yawe udushoboze gusa nawe udushoboze koroha udushoboze gukora ubushake bwawe udushoboze kuguhesha icyubahiro udushoboze kwanga ibyo wanga udushoboze gukunda ibyo ukunda urakoze icyubahiro ni kibi cyawe mugaragu wawe utwigishije nawe umuha umugisha kandi hamwe n'ijambo ryawe twumvise abari online nabo ubagirire neza kugira ngo ubahe umutima ukoroha umutima wo kugenda nk'uko wagendaga twese turi imbere yawe ijambo ryawe riduhindure ijambo ryawe ritugire abo ushaka ko tubabo tubisabye Imana mu izina ry'umwami wacu Yesu amen Mana ndagushimiye haleluya sabiye umugisha iteraniro ryose umuntu wese wateye intambwe akagera muri iteraniro musabiye umugisha umugisha musabiye no kuzakubona ariko hari nibindi bagukeneyeho nk'abana bawe uduhera ubuntu ndabasengera ngo bafungurire imiryango kugira ngo bazaze imbere y'abera bavuge ngo Uwiteka niwe Mana kandi icyubahiro tukizamure tuvuge ngo kuko Imana yacu irakora ibyo tubizi neza rero barinde abarwayi bakize abarwaje bakiriza abarwaye kandi utegura imitego yose y'umwanzi abafite amadeni yabishyurire abafite ibibazo bitandukanye by'ubuzima uhindure abashomeri bahakazi byose urabishoboye abacuruzo baho umugisha mu byo bakora icyubahiro n'ubutware bibi byawe maraso y'umwami Yesu batwikire ibyo tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo amen.